Ngoma ya Nyabami. Habayeho umugabo akitwa Nzapfaniba, akarusha abandi ubwenge bwo kwiba. Umunsi umwe yagiye kwiba ahantu, asanga bene urugo basinziriye. Ajya mu ziko arahura umunyotwe, maze aho basuka hagati barikanga bitera hejuru. Uko bakagiye mu kirere, Nzapfaniba ashikuza inkanda ariruka. Bashize ibitotsi barabyuka baramukurikira, basanga ikirari cyumye kera, baragaruka. Bukeye ajya kwiba ibutware, agezeyo imbwa zitangira kumoka. Nzapfaniba aziha amagufwa n'ibikoba, zibihugiraho ntizongera kumoka. Nzapfaniba aratambuka ajya mu nzu ariba. Ageze mu muryango imbwa iramoka, yongeye kubwejura ayikubita umuhoro, icyasaya cyo hepfo kiragwa. Abagaragu bagize ngo barakurikira Nzapfaniba, uwa mbere amukubita icumu mu nda amutsindaho, abandi babibonye barahunga. Nzapfaniba atahana ibintu yibye. Ku wundi munsi atega na shebuja ko bazasangira kandi ko azamwiba. Nuko baratega. Ku kagoroba Nzapfaniba agenda akurikiye inka yari yaraye ibyaye, ataha ivumera. Igeze imbere y'ikiraro cy'inyana cyari mu rugo, Nzapfaniba yicoka mu nzu ya Kambere, asesera munsi y'urutara. Binikiza inka, zirakamwa, zirahumuza. Baza kugaburira nyir'urugo, nuko Nzapfaniba yisunika yegera aho bariraga. Ni ibya kera rero, nta matara n'umuriro bacanaga, kandi nawo ukajya uzima hato na hato. Umugore azana amata yo guha umugabo. Igihe umugabo anywa amata, Nzapfaniba nawe aratambuka ajya ku ruhimbi, yenda icyansi cy'amata nawe aranywa. Ku ruhimbi hakaba hegetse ihembe ryuzuyemo ibintu by'umutware. Nzapfaniba ararijyana, araricukuza inzu, maze arijugunya inyuma yayo kugira ngo aze kurisangayo. Bamaze kurya no kunywa, Nzapfaniba ava mu rutara arigaragaza. Abwira shebuja ati, ntiwemeye ko twasangiye? Ati, ngiki ni icyansi cy'amata nanywereyemo, mbonye nizwe kandi nawe unywa amata. Ati, ndagiye ejo nkazagaruka kwenda integano yanjye. Shebuja arumirwa ati, genda ejo uzaze utware ruhogo rwaniye. Nzapfaniba aragenda, n'inyuma y'inzu ahitana ihembe arataha. Aragenda, ageze mu ishyamba yumva intare haruguru ye zirivuga. Ubwoba buramutaha, arikanga ndetse ubwoba butuma yikubita hasi. Mu kugwa agwira rya hembe, uri mushinga mu rwano amaraso aradudubiza. Nzapfaniba agendera ko arapfa. Nuko Nzapfaniba apfa yiba koko, izina ni ryo muntu. Sinjye wahera hahera umugani.